Amen, amen. Yesu nashimwe cyane. Ndimo ndavuga ndashima ko Imana yaduhaye amateraniro y'umugisha kandi ndimo ndavuga ngo ibintu by'Imana ubu kuba ari umuntu. Yesu nashimwe cyane. Urebye ijambo ry'Imana Imana yampaye ni fotokopi y'indirimbo abaririmbyi baririmbye neza neza. Njye numiwe kubera ku ndirimbo Joshua yaririmbye zo mu gitabo, indirimbo ya gatanu mu gitangaza ko twakijijwe, shira indirimbo zose Godfrey aririmbye muraza kumva ko ari ibintu bimwe. Yesu nashimwe cyane kubera ko turaza kwiga imbaraga z'Imana ziri muri twebwe. Yesu nashimwe cyane, cyangwa se imbaraga za Kristo ziri mu buzima bwacu. Ikindi kintu ndeka nshima Imana kubw'iki kintu kubera ko nari nabwiye Imana ko tugishimire. Ejo nagize umugisha wo kuvuga ubutumwa ahantu, narebye Imana ndavuga ngo Mana ndinde wo kugira ngo ijambo hano hantu. Yesu nashimwe cyane, kababwiza ukuri ibyo ubwanjye ndi imbere yanyu ndi gihamya ko nawe Imana itakoresha. Ntukajye wumva ko Imana itagukoresha, niba ibasha gukoresha muhoza nawe yagukoresha. Imana yahaye opportunity yo kuvuga ubutumwa, hari abakozi b'Imana batandukanye, hari n'abapasiteri, ariko mu ijambo. Yesu nashimwe cyane. Iyo kuri njye byanteye guca bugufi cyane kubera ko nta kintu ndusha abandi, si ijambo ryiza, si n'ubwo ndi na pasiteri ngo mvuga ubutumwa usanzwe, ariko kugira Imana inereze iyo opportunity yumve ko icyubahiro cyose nihaye iyo ndi umugaragu w'ingirakamaro cyane. Imana ishimwe cyane. Uwera nyir'ingabo, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Jehova Rafa, Jehova Jire, nshishijwe bugufi imbere y'amaso yawe, nshishijwe bugufi imbere yo kubaho kwawe. Papa, ndabizi ko ijambo ryawe ryahozeho, ubu nta cyaremwe kitaremwe n'ijambo ryawe, ibintu byose byaremwe nawe. Ndagusaba kugira ngo muri aka kanya uturinde ikirangaza icyo ari cyo cyose, ikintu cyose Papa gituma ijambo ryawe ridatambuka nk'uko wabishatse, reka gishyirwe hasi mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga ngo Umwuka Wera ari werekeza n'amagambo ngiye kuvuga mwana. Orabashande kataramande kesekere musita. Papa ni umugaragu w'ingirakamaro mwana. Ciye bugufi ngo mubere igikoresho. Ciye bugufi ngo ubwoko bwawe bwaje budutahire gusa kugira inama yawe. Dutahire kuvuga ngo twahezagire. Ahubwo mwami hagira ijambo utera mu mitima yabo. Hagira ijambo utera mu mwuka wabo mwana. Ibyo ngibyo ntawe wagiye. Ifeza n'izahabu twazihisha zikiba, ariko mwami wabasha kwiba icyo twabibye mu ijuru. Ndakwinginze ngo aka kanya Mwuka Wera asagare muri ino nyubako yose. Kumva ijambo ryawe rivuye mu kanwa kawe, kumva ijambo ryawe rivuye mu kuboko kwawe. Mwakoze Kristo, amen. Umuririmbyi yaririmbye ngo ni igitangaza ko twahawe agakiza. Naryo jambo tugiye kuganira nshuti z'umusaraba. Turaza gusoma ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 10 umurongo wa 19. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, dusome Bibiliya zacu ibice 10 umurongo wa 19. Nabonye hari umuvandimwe ushaka ko wenda atumva Ikinyarwanda, ni Luke chapter 10 verse 19. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Kasubire muri mwe ngo dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Reka twongere dusome mu rwandiko rwa mbere rwa Petero, abantu baravuga mu icyete cya mbere cya Petero igice cya mbere umurongo wa 18. First Peter chapter 1 verse 18. Yesu nashimwe cyane. Reka nasome mu Cyongereza nta kibazo kugira ngo hataza gutakaza ijambo mu Kinyarwanda cyatakaza, ariko ndabisobanura mu Kinyarwanda nta kibazo. Knowing that you were redeemed not with a corruptible things, with silver or gold, from the useless way of life handed down from your father. Ngo knowing that you were redeemed, mumenye ko mwacunguwe n'imbuto itabora, atari zahabu cyangwa umuringa. Yesu nashimwe cyane. Tugiye kuganira ku ijambo ryitwa gucungurwa cyangwa se redemption. Hallelujah. Ijambo redemption rivuga iki? Ngo to be redeemed means to get back cyangwa se to win back. Yesu nashimwe cyane. Ubushize twaraganiriye, Imana yaremye umuntu kugira bajye bagirana ubusabane. Yaremye umuntu kugira bajye baganira. Yesu nashimwe cyane. Yaremye umuntu kugira ngo abashe gutegeka ibiri mu isi yose, ariko Satani yivanga muri uwo mugambi. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ryavuze ngo to be redeemed ni to get back cyangwa se to win back, kongera guhabwa ikintu wari waratakaza. Yesu nashimwe cyane. Vuga ngo baririmbye indirimbo nziza cyane avuga ngo
ngo twari inama yazimye. Yesu nashimwe cyane. Kumva iryo jambo yavuze umukozi w'Imana. Shatse kuvuga iki? Ibaze uri umwungeri kugira ngo byumve. Uri umwungeri ukaba ufite inama 99. Hakagira inama imwe itanu. Yesu nashimwe cyane. Iyo nama igafatwa n'impyisi. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga niba uri umwungeri ukuri, nujya gushaka iriya nama ukayigarura, icyo nicyo twita redeeming cyangwa se redemption. Ni ukugarura ikintu cyari cyawe. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga rero natwe twari ab'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana rivuga iki? Imana ngo yaremye umuntu mu ishusho yayo. Yesu nashimwe cyane. Iramubwira ngo ibiri mu isi byose ubitware. Imuhereza ubutware. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo buri nimugoroba Imana yazaga kuganira n'umuntu yaremye. Yesu nashimwe cyane. Rero Satani ahita yivanga muri icyo kintu. Aribwo yabeshye Adamu, habaho nyine mu ishusho y'umwuka ni nka ya nama itwawe n'impyisi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Rero hagomba kubaho icyitwa redemption, cyangwa se hagomba kubaho to win back, kongera kwisubiza ikintu cyawe. Niyo mpamvu Yesu yatanzwe ku musaraba kugira ngo akore redemption. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo ubwabo bane twari dufitanye n'Imana tubisubirane. Kugira n'Imana ubwayo kwa kundi kundi umuntu yongere imyegereze umusakaza w'urukundo rwose. Niyo mpamvu habaye igikorwa cyo kugira ngo Kristo aducungu, cyangwa se redemption, kuva ku musaraba. Yesu nashimwe cyane. Turaza gusanga hari itandukaniro riri kuba redeemed no kuba umukristo. Kubera ko buri muntu wese Yesu yatanze amaraso kugira abe redeemed, kugira acungurwe. Ariko bisaba indi step yo kwizera ukakira Kristo ukitwa umukristo. Yesu nashimwe cyane. Abantu bose bari mu isi bamenewe amaraso. Imana ijambo ry'Imana rivuga ngo yapfiriye bose. Biliyoni ziri ku isi yose, abatinganyi, abanyabyaha bose muzi, abarozi, abari muri gereza bose Yesu yarabapfiriye. Ariko that doesn't mean that they go to heaven. Yesu nashimwe cyane. Ngo imbabazi zirahari, icyo usabwa ni ukuzakira. Yesu nashimwe cyane. Mbese ndagira amabwiza ukuri, baramutse bakubwiye ngo kuri botike hari umuntu wishyuye ibyo kurya byawe by'ukwezi, utagiye kubifata ukeka ko babikuzanira. Yesu nashimwe cyane. Ni nk'uko n'imbabazi z'Imana zihari, they are already there, but you have to get it. Tugomba kuzifata. Yesu nashimwe cyane. Buri muntu wese uri ku isi, niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo we have to win souls. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ngo tugende tubwire abantu tubazane kuri Yesu. Nta kindi tubabwira. Turababwira ngo kubera iki muri mu mwijima, kubera iki muri mu gahinda gakabije, kubera iki Satani akomeje kubabeshya kandi byararangiye. Yesu yarapfiriye ku musaraba. Uacceptings ahita akizwa, akakira Kristo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ijambo ryavuze ngo igitangaje, buri umuntu ashobora kwisubiza ikintu akoresheje ibintu bitandukanye. Bashobora kugufatira ikintu cyane cyane mujya mubibona hano, wenda n'abantu wenda bashaka kugufata bakagufatira passport kubera icyaha wakoze, kugira uzagende passport yawe isubirane ugatanga amafaranga cyangwa se amahera mugana abantu. Yesu nashimwe cyane. Ariko hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Yesu ntabwo yatwisubije akoresheje diyama, ntabwo yatwisubije akoresheje imiringa, ntabwo yatwisubije akoresheje zahabu, yakoresheje amaraso y'igiciro cyinshi. Yesu nashimwe cyane. Ijambo rw'Abaheburayo rivuga ngo there is no forgiveness without the shed of blood. Ntihashobora kubaho kubabarirwa hatabayeho kumeneka kw'amaraso. Niyo mpamvu kugira ngo Yesu aducungure yagombaga kubanza kumena amaraso yiwe. Yesu nashimwe cyane. Ngo mwaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi. Ndashaka bibiri tubitekerezaho nshuti y'umusaraba. Utekereza ko nge muhoze uko mureba Imana yamaze ubwoba, kubera yuko iyo nibutse ko namenewe amaraso kugira ngo umwana anyakire, nge yari yaratakaje yarongeye aransubirana. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu ubwiwe yivugiye ngo reka turasome nta kibazo. Gospel of John, Yohana ubutumwa bwiza 10:27 haravuga ngo my sheep hear my voice and I know them and they shall follow me. I give eternal life to them. They will never perish and no one will snatch them out of my hand. Ngo nzi ubugingo ngo kandi nta n'umuzazibinyira mu ntoki zanjye. Iki kintu cyo ukuntu kimeze. Ni ukuvuga habayeho strategy. Nubwo Yesu amaze kuducungura yaratuzanye. Yesu nashimwe cyane. Si yadusiga gusa, kubera ko arabizi uwatwaye inama n'ubundi azongera agerageza ayitware. Sinzi icyo muri kucyumva. Uwayobeje umuntu n'ubundi azongera muyobye. Ntabwo ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo noneho ntabwo yadusize gusa. Nicyo bita rero Christianity. Christianity ni ukubaho ubuzima bwa Kristo mu isi. Yesu nashimwe cyane. Mwanditse avuga ngo iki ijambo ry'Imana rivuga ngo iki, avuga ngo as he is, as we are in this world. Nguko Kristo niko natwe turi mu isi. Yesu nashimwe cyane. Kubera ko muhoza wenyine nsigaye ku isi njyenyine, Satani n'ubundi yakongera karma.
Amen. Rero ngomba kubaho mfite wa muntu wamutsinze kugira nanagaruka nzamutsinda. Naho ijambo ry'Imana ryavuze ngo iki? Ryavuze ngo bahaye ubutware none simbasize gusa. I give you authority to tread over scorpions and serpents. Yesu nashimye cyane. Ngo bahaye ubutware none bwo gukandagira inzoka na scorpions, si ibyo gusa. Ngo no kuba hejuru y'imbaraga za wa mwanzi. Ngo nta kintu na kimwe kizagira icyo kibatwara. Yesu nashimye cyane. Nuvuga ngo sibivuze ko icyari cyaratwaye ya nama ari ngewe kitazagaruka. Ariko Imana Data iravuze ngo none mbahaye imbaraga zo gukandagira inzoka na scorpion no kuba hejuru ya wa muntu wabatwara. Yesu nashimye cyane. Niyo mpamvu Satani nta jambo agufite. Nyamuna kwibabwira, there is no dominion of evil to your life. Yesu yaratsinze, yaguhaye victory. Yesu nashimye cyane. Nyamuna kubwira abantu ntabwo abakristo turwana na Satani, ntabwo tujya turwana nawe, kubera ko Satani yatsinzwe na Kristo, ahubwo Kristo aduhereza ubutsinzi. Twebwe turi abatsinzi already. Yesu nashimye cyane. Ijambo ry'Imana rivuga iki? Rivuga ngo resist the devil. To resist it's different to fight. Yesu nashimye cyane. Kuresisting ikintu bitandukanye no kukirwanya. Kuresisting ikintu nabivuga gute? Wenda urabona mpagaze gutya, ari itegeko ko ngomba kuba mpagaze hano. Ni ukuvuga ngo ikintu kizaza kizashaka kunsunika, ngiye cyo ngomba kuza no kukiresistinga. I'm already here. Yesu nashimye cyane. Ntabwo ngiye gisanga ngo ndwane nacyo. I resist. Kandi promise tubwira ngo iki? Because I have given you power to tread over scorpions and serpents, he will flee away. Azaitahunga. Yesu nashimye cyane. Niba ngo nitumresistinga azaitahunga. Ntabwo tuganira. You have to resist gusa. Kubera ko already authority muri wowe. Yesu kuba yarakubuze ntiyakongera kwemera kugutakaza bwa kabiri. Niyo yavuze ngo mbaho ubugingo buhoraho, ngo kandi nawe ushobora n'umwe kubavivinira mu biganza cyanjye. Yesu nashimye cyane. Ndagira uvuga ngo nta n'umwe wanvivinira mu kiganza cya Kristo. Nta n'umwe wanvivinira mu kiganza cya Kristo. Imana ibahereze umugisha cyane. Kara dusubire ino jambo. Iravuga ngo ni John ni rwandiko rwa Yohana rwa mbere kabiri 14 ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo n'itangaza. Kasubiremo ngo ariko mwebwe muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse. Ndashaka tugane kuri ako kantu kavuga ngo Imana yaronse. Imana yaronse. Yesu nashimye cyane. Ndagira ngo Imana yarakuronse. Uri mu biganza byayo. Yesu nashimye cyane. Ubwo ugira n'ubwiki. Never fear about the future. Ntugatinye kababwiza ukuri. Wari uzi ko abantu benshi bajya bibaza impamvu Imana ivuga ngo itubwira ngo there is no dominion of death on your life. Uzi impamvu? No kubera ko icyaha gitera urupfu. Simubizi ko ijambo ry'Imana rivuga icyaha gitera urupfu. No kuvuga ngo niba nta butware bw'urupfu buri ku buzima bwacu, ni nko kutubwira ngo n'icyaha nta butware gifite ku buzima bwacu. Sicyo kintu cyumvishe. Ni ukuvuga ngo icyaha kizana urupfu. Niba Imana itubwira ngo there is no dominion of death on your life, it is ni nko kumeninga ngo there is no dominion of sin on your life. Yesu nashimye cyane. Kubera ko twaratsindishirijwe. Sicyo sinzi ko mpamucyumva. Abigisha ubuntu butari bwo bo baravuga ngo Yesu yaratubabariye ibintu byose tugenda dukora ibyaha. Ariko ntabwo ari cyo bivuga. Ubuntu buratandukanye n'ibyo bintu cyane. Ntabwo ubuntu tubwira ngo twarakijijwe, ngo Yesu yaratubariye ibintu byose ngo tugende dukora ibyaha. Ubuntu ikintu butwigisha. Pawulo we yigeze kuvuga ngo, Pawulo yaranabyanditse, yandika neza, genda byemera we have saved for free. Na kiguzi twatanze kugira dukizwe. Kubera ko Pawulo yaranditse aravuga ngo twakijijwe kubw'ubuntu. Abyandika gutyo titre. Ariko Pawulo niwe wavuze ngo niba se koko twarakijijwe kubw'ubuntu, dukora ibyaha kugira ubuntu busange, ahita avuga ngo nibikabeho. Kubera ko niwabara byawe n'Imana gukora icyaha. Siki kintu mu cyumba. Yesu nashimye cyane. Na Yohana yarabivuze, yaravuze ngo you can't be born of God and do sin. Nushobora kuba warabyawe n'Imana gukora icyaha. Yesu nashimye cyane. Hallelujah. Nivuga ngo we have authority to be over sin. Niba uri kubaho ubuzima bw'icyaha, witekereza ko utacunguwe. Nicyo cyica abakristo b'iki gihe. Yesu nashimye cyane. Akabona abantu ubuzima bw'icyaha akagira ngo yacunguwe. Ariko igihe cyose ucyumva ko ibyaha bikurusha imbaraga, uzakomeza ubikora. Ariko numara kumenya ko Imana yabaye dominion over sin, ntabwo uzakomeza gucumura. Kubera ko ijambo ry'Imana rivuga kiravuga ngo yaturemeye imirimo myiza, ngo kera muri Kristo kugira tuyigenderemo. Ni ukuvuga imirimo already irahari. Amen. Ntabwo ngiye muhoza ngiye kwihimbira uko ngomba kubaha Imana. Imana already yabizanye muri Kristo. Ntabwo yavuze ngo umwizeye wese akamwakira. He's a new creature.
He's a born again. Ni umwana ubivutse agiye kugendera mu buzima budasanzwe n'ubwo yari ari kugenderamo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Umwanditsi aravuze ngo abantu Imana yarose, the chosen generation, abantu Imana yironye. Yesu nashimwe cyane. Imana yarakurose inshuti yanjye. Ibi bintu birakomeye. Abantu umuntu iyo utarumva bino bintu ntabwo uramenye icyo bita Christianity cyaricyo. Christianity si ikidini. Christianity si ukuza hano gusa tugaterana tukagira tugataha gusa. Christianity ni ukumenya autorité ya Kristo mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Nicyo bita ubukristo. Ijambo ry'Imana ngo nguko ari niko turi hano mu isi. Yesu nashimwe cyane. Uko Kristo niyo mpamvu nangazwa n'abantu bumva ngo umuntu yasengeye umuntu akira indwara akavuga ngo biriya bintu si byo ngo naba diamond. Dufite abantu bemera ko diamond ifite imbaraga kurusha Imana. Kubera ko babonye umuntu ukiza bavuga ngo umukozi w'Imana agiye kuzimu. Babona umukozi w'Imana wakize bavuga ngo ari gukora amafaranga ikuzimu. Ndibaza nge si yo Mana savina. I serve a rich God. Yes, serve Imana ifite byose. Yesu nashimwe cyane. Niba koko ijambo ry'Imana rivuga ngo basi nena jambo Mungu yanarivuze umukozi w'Imana ubandika kurandikira Biroma 8:37 haravuga ngo in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Muri byose turabatsinzi kubwadukunze. Nuba mu bikubaho byose uri umutsinzi kubwagukunze atari kubwawe. Nibwo muzamenya koko gukizwa kabubona. Nuba victory yose uhabwa wikesha Kristo. Ariko you have to be a victor. Kuko Christ is a victor. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo waba ubuzima buri down uvuge ko Kristo yarwaye gutsinzi. Tutabubona. Kubera ko Christianity ntabwo ari ikintu sinzi ko nabibasobanura. Yesu nashimwe cyane. Ubu Kristo si ikintu umuntu arungurikisha mu microscope kugira kibone mu muhaki wenda ngakuzomere kugira kintu ni ubuzima. It's a lifestyle. Yesu nashimwe ni ubuzima bwawe. Umuntu akagusoma mu Mesiya, umuntu akagusoma Kristo, amagambo uvuga, vision za umuntu ufite Imana nashobora kuvuga ngo nzapfa nyine. Uzi ijambo ry'Imana uravuga ngo God will supply all my needs. Imana izahaza kwifuza kwanjye kose uko ariko kose ariko ijambo muryumva financial. Yesu nashimwe cyane. Academics, relationship abazashaka, Imana izahaza kwifuza kwawe kose ni Imana ibikora. Yesu nashimwe cyane. Njye nibaza nk'umuntu uvuga ngo abakijijwe bagomba gukena. Uba yarasomye ko Imana izahaza kwifuza kwacu kose, izasatisfy icyo dushaka cyose. Ngo God will supply all your needs. Uzi ukuntu Yohana yavuze, hari isengesho Yohana yavuze arasenga aravuga ngo I pray for you that you may prosper in all and be healthy. Ngo ndabasengera ngo kugira mutunge muri byose ngo kandi mugire amagara mazima. Nuvuga umukristo ukwiye gutunga kandi ukagira n'amagara mazima. Urumva iryo sezerano ryo muri Kristo. Kababwiza ukuri Yesu kuza ku musaraba biri beyond kurenga gusa remission of sins. Abantu benshi bagarukira kuri icyo kintu bazi ko Kristo kuva yaradupfiriye bivuze gusa ngo duhanagura ibyaha. Hari ikindi my brother, hari ikindi my sister, haguhereza ubuzima bwe ukabaho mu isi. Ntabwo bavuga ngo yakenye kugira dutungishe. Yesu nashimwe cyane. Hari akaririmbo yenda sindi bukaririmbe ndaza kuvuga amagambo akagize ngo Yesu ngo yagiye ikuzimu. Yesu nashimwe cyane. Ngatsinda Satani ngamwambura ubutware. Ngo nubwo ubutware bumwambuye ntiyabugumana. Araza muhereza Sara, araza muhereza Neza, araza muhereza Pastor Derek, arabugusigira. Yesu nashimwe cyane. Kubera iki nari babwiye iyo atabikora uwari wagutwaye yakongera akagutwara. Amen. Uwari waragutandukanyije n'Imana yabikora kubera ko Satani ijambo ry'Imana rivuga ngo ameze nk'intare yivuga ashaka kwancocomera. Devil is bad. Da Satani ni umugome. Yesu nashimwe cyane. Ariko ashimwe Yesu Kristo ngo bana banjye oya noneho mbahaye ubutware bwo gukandagira inzoka na scorpion. Si ibyo gusa ntabwo bigarukiraho. Si inzoka ziriya zigenda gusa na scorpion. Oya mwumva ahubwo na wa wundi waturiganyaga ngo no kuba hejuru ya Satani. Tumuri hejuru. Amen. Ntabwo ngengwa na Satani. Muri hejuru. Yesu nashimwe cyane. Iyo tuvuga ngo turi hejuru y'ubugambi bwiwe, ntabwo turi hejuru yo kugira nabi kwiwe. Turi hejuru yo kuba addicted. Turi hejuru yo kugira depression. Kuko ibyo byose ni oppression of devils. Turi hejuru yo gukena. Yesu nashimwe cyane. Turi hejuru yo kurwara. Kuko urwaye ntabwo uva ku Mana. Yesu nashimwe cyane. Niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo mu kiganza cye havamo ibyiza gusa. Mbese mu kiganza cya Kristo havamo kanseri. Nutabyizera uzayirwara. Kambabwiza ukuri. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu mibyimba. Iri jambo mujye muri yo. Yesu nashimwe cyane. Hari akantu bashaka kunyita mwumva akakurikira ngo mu mibyimba ngo niho twakirijwe indwara zacu zose. Umuhanuzi Yeremiya we yari yavuze ngo mu mibyimba ye niho dukirizwa. Yesu nashimwe cyane. Ariko noneho Peter we aje
aravuga ngo mu mibyimba niho twakirijwe. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga umuhanuzi wo mu isezerano rya kera yavugaga muri present time. Yesu nashimwe cyane. Ariko apostle w'Imana we wo mu isezerano rishya cyangwa se new covenant we avuga muri past. Ni ukuvuga ngo cyane babamba Kristo i Calvary, we already bakijijwe indwara zacu zose. Kanseri yarakize, diabete yarakize, umutima warakize. Yesu nashimwe cyane. Ni ibintu sinzi ko mpamvu. Kubera ko abanyedini ntibabyemera. Abanyedini bari kuvuga ngo twigisha inyigisho zitarizo. Yesu nashimwe cyane. Bavuga ngo twigisha abantu ugasanga ari kuririmba ni nziza ndimo ndayikunda ariko bakayikora expression itari ngo Imana buri muntu wese Imana yamuteguriye igare ryiwe. Ugasanga hari umuntu aravuga ngo Imana yaneguriye kanseri ngo nizanyica, Imana yaneguriye diabete ngo nyine kugira yikomfatinge ngo buri muntu wese Imana yamuteguriye igare ryiwe. Ubwo ngubwo no kuvanga ino sida umugera wa sida ngo yini ryo gare Imana yaneguriye ngo ryo rizanyica. Never. Yesu nashimwe cyane. Mu biganza by'Imana nta kibi kiva, nta n'ikizigera kibaho. Utinya ko Imana yanavuze ngo nusoma muri Yakobo ngo Imana uretse n'ibyo nta n'umuntu igerageza. It cannot tempt. Kubera ko Imana si Imana y'iki kugira igihe igerageza. Yesu nashimwe. Ibi byose biva kuri Satani. Haleluya. Ibi byose biva kuri Satani. Uburwayi, ubukene, ukwiganira, addiction zose ibyo byose biva kuri Satani. Ariko ashimwe Kristo atubwiye ngo Banyarwanda n'abarundi mutuye hano n'abaharuye ubukandagira inzoka na scorpio no gukandagira wa mwanzi ngo muri byose nta kizagira icyo kibatwara. Nothing. Ndumva siko tutazahura ibintu bizaza ariko bidusige duhagaze kubera ko twaratsindishije. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo nditinya kubera ko abaririmbyi babivuze byose. Yesu nashimwe cyane ngo twabuze amaraso y'igiciro cyinshi, ariko niba Kristo yaraguze amaraso y'igiciro cyinshi ni iki cyanandukanya nawe? Ikibazo rero abantu bazi ko ngo wowe ugomba gukora imirimo kugira Yesu akugumane. Yesu aragufite. Yesu nashimwe cyane. Uri kamabwiza ukuri iki kintu ngiye kukivuga gisubiremo kuko according to Bible biragaragara. Yesu agukunda kuruta uko umukunda, kandi Yesu akwitaho kuruta uko umwitaho, anagushaka kuruta uko umushaka. Kubera ko abantu sibo bahisemo ko Kristo apfa ku musaraba, ariko Imana yahisemo ko umwana yapfa ku musaraba kugira tubeho. Station kuri icyumva ni ukuvuga ngo muhoza kugira amahoro kwanjye ni inyungu za Kristo. To have peace, it's a benefit of Jesus. It's not your benefit because uri umwana we ngo uruwo yaronse akuzana mu bwami ngo yadukuye mu bwami bw'umwijima, in the darkness kingdom atuzana mu bwami bw'umucyo. Ikiranga ubwami bw'umucyo ni iki? Ni rya jambo rivuga ngo Christ is our peace, Christ is our hope. Yesu nashimwe cyane ngo Yesu ni amahoro yacu. Ntabwo dukenera amapawundi 1000 kugira nishime. Ntabwo ngenda ko umuntu ambwira ngo ngwaye vet kugira nishime. I already have peace because Jesus is my peace. Hallelujah. Na laka y'amahoro injiba mu bwami bw'Imana. Na laka y'amahoro igiba mu bwami bw'Imana. Ndakunda kubwira abantu niba wumva uri umukristo ukumva wabuze amahoro, utekereze ko icyo kintu kiri gutuma wabura amahoro wamaze kukigira ikirwa amahoro. Kubera ko umukristo ukumva nyine umuntu aravuze ngo akabura amahoro, bamwe bakiyahura ngo boyfriend yamwanze. Yesu nashimwe cyane. Iyo ni proof igaragaza ko boyfriend wawe amuhaye umutima kutuhereza Imana. Kubera ko umuntu wakiriye Kristo by'ukuri ntushobora kubura amahoro mu buzima. Amen. Abantu baraza bakagenda, ibintu biraza bikagenda, ariko Kristo nazigera agenda. Ngo Yesu ni amahoro yawe. Urabihamya ko Yesu ari amahoro yawe? Reka byatubwe ngo Yesu ni amahoro yawe. Yesu ni amahoro yawe. Jesus is my peace. Jesus is my Jesus is my hope. Jesus is my My hope. hope none. My hope uravuze ngo Yesu niwe cyizere cyawe. Ni ukuvuga future ngo zirashinganye wa. Nagarukwera mva mu muryango ukomeye. Nagaruko ndi umunyarwanda uri mu gihugu gifite umutekano. Nagaruko ndi mu gihugu kirimo cya Cyprus. Oya ahanjye harashinganye kubera iki? Christ is my hope. Amen. Yesu nashimwe cyane. Niba mujya babwira ngo uyu uri umwana w'Imana, tekereza ko future yawe ari nziza. Kubera ko unyigena ari muri wowe. Alpha and Omega ari muri wowe. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu njemba comfortable kuba isoma ijambo ry'Imana kamera ngo muhoza wanjye witinya kuko ndi kumwe nawe. Mba mbibwiwe n'uwari mu isi n'ijuru. Kuruta uko umuntu n'abafite ba bodyguard bahagaze hano hantu. Kuruta uko ariko mama wawe kubwira mama wawe yagukunda ngo mwana wanjye humura ntacyo uzaba ndi kumwe nawe. Ariko sometime narababwiye ndabasetsa. Aka kantu karatangaje. Hari umuvandimwe wenda ni inshuti yanjye, niyo tujya tuganira tukaganira n'umuntu wapfuye akavuga ati mboza wikomeza kubwira umuntu wapfuye. Yesu nashimwe cyane.
urabona ukuntu mama wagukunda kakano bababwiye hano abantu bafite ababyeyi babo mama baza muri biganza. Amen. Yesu nashimye cyane. Abatabafite nabo Yesu ni mama wanyu. Amen. Yesu ni mama wanyu cyane. Ni ukuvuga ngo abamama bakunda abana babo cyane, barabakunda. Ariko reka mbabwize ukuri, mubwire ikintu gitangaje. Wari uzi ko wapfuye mama atakemera ko murara mu cyumba kimwe? Nashobora, ntabwo yarara n'umurambo wawe. Binakunze akabyemera rimwe, yabyemera yari atarazi ko wapfuye. Bibaye umunsi wa kabiri baragusaba kujyana muri morgue kubera ko ntabwo ukiriho kubana na mama wawe. Abo ni ko bantu nibo bita abantu. Yesu nashimwe cyane. Anakurose, narababwiye ngo anakurose. Kandi Charles uri ukuntu n'umuhungu mwiza. Mama wawe wavuye mu mubiri akakurota. Yabago toka kwa jina la Yesu notsa abapfu kandi abonye umwana we mu nzozi. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo yese yatokesha akamaro umukozi Imana tumuze musenge. Ndimo ndarota abapfu. Kandi he's dreaming about his son. Arimo ararota umuhungu wiwe. Abo nibo bantu. Ariko Yesu arimo atubwira ngo I'm your hope. Turi mwisi I'm your hope. Muvuye mu mubiri I'm your hope. Kubera ko ubwo yaratubwiye ngo bana banje muri mwisi mumurere, ariko sindi umugara, sindi umubosi wambura. Oya, kuba ngiye kwa data singiye kudamarana gusa, ngiye kubaka, ngiye kubakira amazu yaho muzaba. Muza afite inzu yanjye mu ijuru, nawe ufite inzu yawe mu ijuru. Turi mwisi turi abanyamahoro, turi mwisi turi abatsinzi kandi tuzaraba n'ubugingo. Haleluya. Ubwo nibwo buzima bita Christianity, tukazishima no mu ijuru. Ariko abanyedini mwisi ni ibibazo, mwisi ni ubukene, aheza ni mu ijuru. Twebwe na Yesu bajya baburazi batera comment ngo muza ngo yigisha ubutumwa bw'ubutunzi gusa. Nzabwigisha kuko Bibiliya irabunyereka ngo yigisha ngo prosperity teachings, ngo yakigishije ibintu ngo wenda ngo tuzakira mu ijuru. Ngo no bagara muri la scripture ivuga ngo Yesu hari muzi iriya story ya alabaster box, uriya Maria wasutse amavuta y'igiciro cyinshi kuri Yesu. Yesu nashimwe cyane ngo ayo mavuta yarahumuraga cyane kubera ko inzu yose yahise ihumura. Noneho ngo Yuda Iskariyoti ngo yoshya abigishwa bagenzi be ba Petero n'abandi, abwira ati ariko murabona uyu mugore yangije. Ayo mavuta twakayafashe tukayacuruza amadinari 300 tukayafashisha abakene. Ariko Yohana mu muhanga, Yohana we Yesu yandika mu rwandiko rw'aravuga ngo impamvu yabivugaga ngo nuko yari treasure, ngo yashaka kugira ngo ayo mafaranga yibe. Yesu nashimwe cyane, niyo mpamvu Yuda yabikoze. Ariko abigishwa nabo barabyemeye barabyatura. Ariko Yesu yababwiye iki? Yabwiye ngo uyu mugore muramushaka iki? Uyu mugore akoze ikintu mu gihe cyacu. Uyu mugore azibukwaho ubutumwa bwanjye bwose buzabwirizwa. Muzi ko ninde utazi Mariya? Aho ubutumwa bwa Yesu bwose bwabwirijwe, Mariya yaranekanye. Bishatse kuvuga iki rero? Kababwiza ukuri. Nibwo Yesu yahise avuga rino jambo, aravuga ngo mubareke abakene kuko muzabahorana. Rero abakristo iryo jambo barigenderaho ngo Yesu yaravuze ngo abakene tuzabahorana. Namubaza umuntu uvuga ngo Yesu yaravuze ngo abakene azabahorana mu bintu byose. Imana yavuze ngo iragutungisha mu bintu byose. Mu bintu byose hisemo kuba umukene tuguhorana. Wihitiyemo kwibera umukene tuguhorana. Nawe ugiye mu bo bazahorana. Kuki utavuze basi ngo abakene nzabahorana, ariko hisemo kwicara muri parite yuko tuguhorana uri umutini. Yesu nashimwe cyane. Hisemo kwitwa ikintu gikomeye. Ino nyigisho yindi yerekana ko Kristo akwiye ibintu by'agaciro. Yesu nashimwe cyane. Hari abantu bazi ko Imana tugomba kwihereza ibintu byangiritse. Hari n'abantu ukajya kumva umubyeyi ararakaye, uriya mwana namwishyuriye amafaranga menshi yiga ibintu bya engineering n'ibiki, none ndabona atangiye mu bintu bya ministeri. Nuvuga ngo bazi ko Imana ikorerwa n'abantu bumiwe. Yesu nashimwe cyane. Ugasanga ngo arangije pharmacy none ari mu bintu bya music ya gospel. Umubyeyi akavuga ati ubundi iyo mbimenya mba naramwohereje ku Nyundo, nareka kumutora n'ibibari yanjye. Ntabwo mbabeshye, bati iyo mbimenya simba naramwohereje Burayi ngo agiye kwiga ibintu by'ubuganga, kubera ko nta n'umuntu ari kuvura, nari kumujyana kwiga teoloji. Ni ukuvuga abantu dutekereza ko Imana ihabwa ibintu byaciriritse, ariko Mariya yatekereje neza. Aravuga ngo aya mavuta nubwo ari ay'agaciro ndayasuka kuri Yesu. Nubwo uri umuganga ndabizi ufite hano muri abanasi bakomeye cyane, ariko you can serve God. Yesu nashimwe cyane. Nubwo muri abenjeniyeri hano mwakorera Imana ikwiye ibintu by'agaciro. Amina. Ntabwo Imana ari Imana yo guhabwa ibintu bibi. Yesu nashimwe cyane. Imana itubabarire cyane gutekereza ko Imana ikwiye ibintu biciriritse. Ukakubita nyine mu ikofi gutya ukabonamo amateri 200 ukahita ufatamo ubuceri 3 akaba ari guhereza Imana cyangwa amateri 5. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Mvuze ibintu by'amafaranga muravuga ngo ndavangiye. Ntabwo mvangiye. Yesu nashimwe cyane. Kubera ko nicyo mvuze cyihuta kugira abantu bacyumve. Si amafaranga gusa. Mu buzima bwawe Imana iyo umwanya babigaragaza ko yagize priority. Kandi cyiza cy'Imana yatubwiye ko yadukunze. Yatubwiye ko yatumeneye amaraso ku bwacu. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu Imana ikubwira ngo mwana wanjye ufite ubwoba bw'iki?
there is no weapon formed against you shall prosper. Kubera ko ubusinyi gusiga ubusinyiza kukuganiriza nimugoroba kwa kundi naganirizaga Adamu oya ubumba muri wowe ukurwanije abarwanyije ntabwo bisaba ngo menye wagutenze kumutera oya I'm always in you. Buri muntu wese uri hano wavutse bwa kabiri buriya nutekereza ko Imana iri muri muzi irakomeye cyane Imana turimo ni imwe. Amen. Imana ukimunda ni kwigukunda. Ntugatangazwe no kubona ndikubwiriza kuri za YouTube n'ahandi hose. You are a true man of God. You are a true man of God. Bera ko Imana ituye muri wowe. Urubuturo bw'Imana. Ariko igihe cyose utarabyumva ibyo bintu uzahura n'ubwoba bw'ubuzima, uzahura n'amaganya, uzahura wumva ko ari wowe warimbutse, bati narakijijwe ariko nkora ibyaha sinzi impamvu mugira ngo ni karande, ugasanga umuntu wabaye bona agera kuvuga ngo karande. Ibi byose ngo na sogokuru wanjye ngo bino yarabikoraga. Umuntu wabaye born again aba yarabaye sanctified, aba yarejejwe. Ibintu nabivuga utabyizera uzagenda bakore deliverance, ariko na deliverance irenze amaraso ya Kristo. Nta nimwe muri buno buzima izigirwa. Yesu nashimye cyane umukozi w'Imana yagize kubivuga ngo hari umuntu yigize gukorera deliverance ngo yari afite daimon arayirukana. Ni Pastor Chris, umukozi w'Imana Pastor Chris ngo arayirukana ariko umuntu ngo yongera gutungurwa yuko yagarutse yongeye kumujyaho. Yesu nashimye cyane. Bishatse kuvuga iki? Deliverance barayigukorera daimoni zikagaruka, ariko iyo wakiriye Kristo jambo rimwe ibyakira babyibagiranye. Nivuga ngo papa we niba yarajyaga mu bapfumu, sogokuru we niba yaraterekeraga ibyo biba birangiye, wowe uba ugaragara nka a new creature. Nivuga daimoni yaje kukurebera muri kwa Karisa wa Kanaka baterekeraga ngo baravuze ngo abana b'imfura tuzabica, aragushaka akakubura kubera ko warakwiyupfana na Kristo. You are a new born. Yesu nashimye cyane. Aragushaka akakubura afate umuntu bambwiye nzica ari he? You are not there because you are crucified na Christ. And then Paul aravuga ngo sinjye uri habone Kristo uri muri iki. Iyo akubonye aho ugahita abona intare ya Dawidi agahubuka. Niyo mpamvu mugomba gushira amanga, mugomba kujya mwiyatura amagambo meza ukavuga ngo my Lord will prosper in all. Will prosper me in all and I will be healthy. Healthy ni ijambo ryiza abaganga muraryumva. Umuntu uri healthy ni umuntu utagira indwara na nkeya. Yesu nashimwe cyane. Nibyo Imana ishaka ko tubaho. Yesu nashimwe cyane. Ariko igihe cyose tucyumva ko tuzarwara niva mu kwizera. Amen. Kubera ko na salvation tuyakira kubera kwizera. Sinari mubizi se umuntu yizeza umutima akatuza akanwa kiwe akabarwaho gukira. Nibi byose byo turi kuvuga haba gutsinda icyaha ugomba kubyatura. Yesu nashimye cyane. Suko ibitekerezo byaho twavuye bitajya bigaruka, ariko ugomba kugira ngo nawe amenye uko ndi cyane n'ikisha sinzasubirayo oya sinzasubira Sodoma navuyeyo. Yesu yamaye gutsinda naratsindishirijwe kandi bizajya bitabikora. Ariko nibijya bisigaye tuvuga ngo Adamu yazutse. Adamu ntashobora kuzuka, ariko umuntu ibyaha bimugaruka yumva yongeye kubitekereza ngo iyi ngo ni kamere ya kera yagarutse. Yesu nashimye cyane. Yarapfuye. Amen. Ubu hariho Kristo we muri we. Kristo uri muri wowe. Ntibishoboka ko Adamu wa kera yagaruka mu buzima bwawe. Ubwo se Adamu mushya ari gukora iki? Ari we Kristo. Yesu nashimye cyane. We have dominion. Reka tuhaguruke dusenge Imana. Ngiye gusenga. Ndumva ashaka gusenga. Hashobora kuba hari ibintu byawe mu buzima bwawe. Hashobora kuba hari ibintu byawe mu bwoko bwawe. Hari ikintu wari umaze igihe kigora ubuzima bwawe. Hashobora kuba ari ikibazo cy'amashuri. Hashobora kuba ari ikibazo kiri spiritual, hari ugucika intege ugasiduka wasubiye mu bintu runaka. Hashobora kuba ari ikibazo kiri financial, ariko Yesu arakubwiye ngo mbahaye ubutware bwo gukandagira inzoka na scorpion, ngo ndetse no kuba hejuru ya wa mwanzi. Ugiye guhagarara muri authority Imana yaguhaye. Ijambo ry'Imana ryakubwiye ngo God will supply all our needs. Ugiye gusenga Imana. Murebe mugenzi wawe mwegerane gufate kano kanusenge. Imana nziza, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana y'ukuri, Imana y'ubupapa. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo duhaye ubutware bwo gukandagira inzoka na scorpion. Mwami Yesu Kristo turi imbere y'amaso yawe. Turakwereka ibintu byari bimeze nk'ibifunganye imbere yacu Papa. Waduhaye ubutware Mwami bwo gutsinda mu izina ryawe. Turategeka Mwami Yesu, reka imigambi y'abadayimoni ku buzima bwacu Mwami. Reka imigambi y'umwijima ku buzima bwacu Mwami.
ijambo ryawe ryatubwiye ngo tu resisting devil will flee away, ngo tumurwanya azaduhunga mwana. Turahagarara mu gutwara uduhaye papa, ntabwo dutsinda ku bwacu, dutsinda kuko waduhaye imbaraga. Data ndasenga kugira ngo buri muntu wese nka muri gusenga aka kanya reka ubohora ubuzima bwiwe, reka urebe icyifuzo cyane kiri mu mutima. Gishobora kuba data ari academics, gishobora kuba data ari ikibazo cy'umwuka mwana, yabonaga ari gucika intege mu byo gusenga. Ndamusabira kugira ngo imbaraga ze zongere zimugaragareho papa, uko ari gusenga, uko ari gusenga, uko ari gusenga, uko ari gusenga papa, reka yumve imbaraga zawe zigaragara mu bugingo bwiwe. Maliko sokotoraba mande karabashandere bosotoraba mande karibo varibo sokoraba mandere bosikata rabashata lande karibo mandere bosokoraba sikata lasika mandere varibo sokoraba ribo shandaraba. Buri muntu wese nasenge, buri muntu wese mani guteza amatwi ngo yumve icyo yibwira. Mande karibo sokoraba varibo sotoraba mandere bosikaraba yande karibo mandere bosikaraba varibo sotoraba. Oh, la shika mandere bosekete bovarbona manderi bosondo kotiraba shakaraba mandere bosikaraba yasikavari bosokotoraba shande katalaba sata. Aturira Imana icyo ukeneye, bwiza Imana ikiremereye umutima wawe. Ijambo ry'Imana yavanga abarushe n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Ntabwo ukwiye kwiremereza kubera ko Kristo yiteguye kukuruhura. Yibwira ikintu umaranye igihe mu mutima ukabona nzira, ukabona bidakunda. Yibwire mwami, reka uyu munsi nanjye ungirire impuhwe, reka uyu munsi nanjye ungirire neza. Maleko sokotora bashata manderi bosokora babari bosokotora bashata. Don't stop to pray. Komeza usenga Imana yawe, komeza usenga Imana yawe gucira inzira. Erega data gutabazwa kwacu nandi kumuretse kuwiteka. Ndagira ngo Imana itakugirira impuhwe nawe akugirira impuhwe, Imana itakufungurira imiryango nawe ayifungura. Reka usenga Imana igire yerekirira ku buzima bwawe, reka usenga Imana igire inyanja itukura icamo kabiri. Maze kosokotora bashandere imosokotora bashata lande karimo mande karimo sonda katara bashata. Senga Imana yawe. Ufite ikibazo cyo mu muryango wawe, cyereka Imana yawe. Ufite ikibazo cy'ababyeyi babuze akazi, cyereka Imana yawe. Maleko sokora bashandere imosotoraba. Ijambo ryatubwiye ngo izagutungisha muri byose. Maliko sokotora bashandara basikata. Ushobora kuba uri guca mu kigeragezo kitoroshye. Ijambo ryatubwiye ngo we are more than conquerors, ngo turi abatsinzi kuko wadukunze. Bwira Imana ngo ntsindishiriza muri bino bihe bitoroshye, bwira Imana ngo ntsindishiriza mwami. Ushobora kuba ukeneye financial breakthrough, senga Imana nibasha kubikora. Yafashe mwami Yesu Kristo utari uzwi imugira umwami. Yafashe Dawidi wari umuntu wawe w'umunama imuhindura umwami. Maliko sokoto. Ndasenga ngo Imana yagura imbago ya Besi, yagura ubuzima bwawe, yagura imiryango yawe, yagure famiye yawe, yagura ubuzima bwawe bwose, ubuzima bw'umwuka. Imana z'Imana zikumanukeho, Imana z'Imana zikumanukeho, ubuzima bwa financial, Imana ikublessinge. Maleko sokotora bashande kata. Thank you, Lord Jesus. Urakoze Mana, urakoze Yesu, urakoze Mana. Mu masegonda makeya cyane tugihagaze, ntuze kugira ubwoba cyangwa isoni z'abantu. Ushobora kuba watera bitameze neza mu mubiri, tambuka imbere uze musengere. Twasobanukiwe ko mu byimba twakijije indwara zacu zose. Ushobora kuba hari ikintu kiri kukubaza mu mubiri, ushobora kuba ari umutwe, ushobora kuba ari n'umuntu wo mu muryango wawe wizereye maze igihe arwara. This is an opportunity Imana iduhaye, ino opportunity Imana iduhaye. Ntabwo ari ibintu biba bisanzwe, ariko Imana yo mu ijuru irabikoze kugira ngo ubwize ukuri ngo ibasha kugukiza. Icya mbere ni ukwizera, wizere ko Yesu ari muzima. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uko yari ari kera n'umunsi niko ari. Imana yazuye Lazaro ibasha gukiza ubuzima bwawe, ibasha kugukiza, ibasha kugukiza. Imana ishimwe cyane kandi usenga Imana. Imana nziza, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana y'ukuri, Imana y'ubugingo. Papa, ndakwereka umuhungu wawe Imana, ndasenga kugira ngo Mwana uburwayi bwe aribwo bwose bwaba buri mu mubiri, ndategeka ngo yakire gukira mu izina ryawe Yesu Kristo.
reka umugirire neza sharona mandiko soto kamere shakati ndamwata aho gukira mu izina rya Yesu Kristo ndasengera data umukobwa wawe mwana ijambo ryawe ryatubwiye ngo mwibyimba niho dukizwa indwara zawe zacu zose papa ngo kandi Imana Yesu Kristo icyo tuzasaba mu izina ryawe tuzagiha ndasengera umukobwa ngo yakire gukira ndategeka indwara iri mu mubiri we gusohoka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasengera umukobwa wawe mwana papa ariziye niyo mpamvu atambutse ndakwereka ikibazo icyo ari cyo cyose cyaba kiri mu mubiri wiwe yaba uwo yizeye mwana baravuze ngo ibi bimenyetso bizaherekeza abizera bazarambika ibiganza ku barwayi bakire ndamwaka wo gukira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasengera data umuhungu wawe mwana amazamuye data ibiganza byo kubwo kwizera ndamwaka wo gukira mwami Yesu Kristo reka yakire gukira kuvuye mu biganza byawe papa urakoze kumukijije mwana ndakwereka umukobwa wawe mwami Yesu Kristo w'i Nazareti acishijwe bugufi imbere y'amaso yawe mwana aciye bugufi kugira yakire gukira kwawe mwana ijambo ryawe ryatubwiye ngo ubyimba niho dukizwa indwara zacu zose mwana ndategeka indwara iyo ari yo yose ari mu mubiri we gusizinga mu izina rya Yesu Kristo reka yakire kubohoka papa mu mubiri harimo data umwuka wera ntabwo guturana n'indwara urakoze kumukijije mwana ndakwereka umuhungu wawe mwami Yesu Kristo w'i Nazareti ndasengera data umubiri we wose mwana kuva ku bworo bw'ikirenge cyo kugeza ku mpera y'umusatsi papa reka indwara iyo ari yo yose ari mu mubiri we isizinge mwana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka yakire gukira papa ndategeka indwara iri mu mubiri iyo ari yo yose igihe yaba imaranye cyose ndayitegeka gusohoka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti papa ndasengera umuhungu wawe mwana ndamwakuraho gukira papa ijambo ryawe ryatubwira ngo ibyimba niho twakizwa indwara zacu zose indwara ya gazi zacu yakijwe mu mibyimba yawe papa reka rero umuhungu wawe ukiriwe mwana ndamusengera data ngo indwara ishyireho iherezo mu izina rya Yesu Kristo reka yakire gukira ko gukomera kwawe urakoze kumukijije mwana urakoze kumukijije mwana gukomera n'icyubahiro n'ibyawe mwana urakoze kumukijije Imana yarakijije mu izina rya Yesu Kristo. Amen.